tango. Time to Tango, bimeze bite? Hehe. Vidyut Jammwal, urabe nuko dutangiye wumva amagambo sinicamake. धीरे धीरे काम कर। Wa mukobwa, umutima uri kugenda gahoro. Any time immediately. Akanya kari kose umutima wawe wahagarara, nicyo gihe ngo tukubage. Nyagasani, umukobwa bagiye kumubaga umutima. Doctor की जगह। Niwe muganga se uri buze kumbaga? Ntabwo cyaba ari igitekerezo kibi nabyo. Umugabo yajyanye umugore kwa muganga bamubaga umutima, amusiga mu bitaro byitiriwe umwami runaka. Akimugeza mu bitaro, ibyo bitaro asizemo chérie we ngo bamubage, hari ababyinjiyemo bafite intwaro. Time to tango. Time to tango. Fire, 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 fire! Mu bitaro byitiriwe umwami runaka batega n'ibisasu. Hehe. Ibitaro umusore yasizemo chérie we. तुम्हारे पास आ रहा। Chérie, ibitaro babyatatse, ariko ndaje nkurebe, ndaje nkurebe, ni isezerano nguhaye. Postman से बात करो snipers के लिए। Ndagira ngo ku nyubako bashyire ba sniper. Bitaro byatatswe n'ibyebe. Muri ibyo bitaro hari ufitemo umugore do nyir'umugore. तुम तो Rambo निकले। We kukubita nka Rambo do. Musore, byebe byayobye, byatatse ibitaro birimo umugabo ufitemo chérie we. You ready to kill? Witeguye kwica abantu? I was born ready, uncle. Njye navutse niteguye, uncle. Do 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 do. Bamwita Vidyut Jammwal, niwe mugabo wa mbere utinyitse ku isi. Do mashoti arimo. Ahuja के साथ कौन है यहाँ? कौन है यहाँ? Ndashaka kumenya ninde ufitanye isano n'uriya mugabo wita Vivani. Vivani ari kwirenza abagabo, arashaka chérie we. Ibitaro byayobye, bishimuta ibitaro. Ibyo bitaro batangiye kwica abaforomokazi, batangiye kwica abaforomo. Katurori wabonye filime nyinshi, umusore. तेरे नौ लोग मारे हैं। Nishe ibyebe byawe bisaga icyenda. जाके हमें भी दिखा दे। Nindakara urambona, rakara tubibone. बाद में बोलना मत कि warning. Ntuze kuvuga ngo ntabwo nakuburiye. Bimeze bite? Nindakara jyewe dawe. Vidyut Jammwal, Vidyut ni mubi cyane, rabe yo yarakaye, yo yarakaye. Vidyut Jammwal we mugabo wa mbere ku isi tinyitse. Urutonde bararusohoye, afite udukoryo twinshi, afite ubugeni bakise sanaka cyangwa se ubusazi mu Kinyarwanda. Sanaka ni mu Gihinde, mu Kinyarwanda bivuga ubusazi. Kano gafilime karebe ku gasobanifilms.com, wishyura 7000 byawe ukareba ukwezi kose, cyangwa se 20,000 muri VIP. Hey.